Wumva we wamara mu rukundo imyaka iri munsi y'iyo wamaze muri kaminuza? Ngaho ibaze imyaka namaze ndi muri imyaka 4, ntabwo ngiye imyaka 4 ngiye twayikundanamo. Kubi ni ibiki? Njyewe ndi umunyeshuri wawe se? Uri kuri kwitoza uwo muntu, kwitoza uritoza iki? kubana nawe, Ariko uritoza nkubaze, amahane Irene, agira, uritoza uburakari bwe, uritoza tuza ate, uritoza reacting ate, ukuntu uritoza umuntu afite défauts zimeze areactinga gute. n'iyo time muhana mu mezi 2 iyo mubonana, Amezi 2 umuntu yakwihisha? mukavugana, ubu yize. Oya, ntabwo wahita ubimenya. Ariko ye. Umuntu akwihisha amayisha we. Akwisha musibigagire kugira ngo nta mpamvu. Nawe ndi kuvuga ngo mu rugo n'ubundi nta kintu kidasanzwe kibera mu rugo. Ni ugufura, ni ugusasa, ni ugukoropa, ni ukoza ibyombo, ni uguteka, sibyo? Oya, ntabwo ari ibyo. Ni ibihe? Uri wahagera se urabizi? Hmm? Uri wahagera urabizi? Ndabibona. Izi nzobere y'urugo wowe. Oya, ni ibyo ngibyo, nta bindi. Umuntu aba afite imico mibi yabasha kuguhisha kubera igihe, ntubivumbure pe. Ndabyemera. Kumbwira ngo amezi 3, ngo Ariko amezi 4. None se Irene, imyaka 5 ntabwo ibyo bintu byose uba wabimenye? Nta nubwo wenda turi sure nimba uriya cyane wowe ko ari inshuti yawe.